umuntu nyiro umuntu waraza akajya muremera moto ntwiki wabivuze sha amasoko impande zose ngo benuwo ngo nubwo yanyura mu gicucu cucu cyurupfu ngo ntatinyama ubwoba gira naho amapfa yatera nta bwoba agira kukat ateye ahantu ndashimira Yesu ko tumuteyeho ndashaka kubwira ibintu bya ndashaka kubwira ibintu bya ntangaje reka mbabwire ibintu bya ntangaje muracyari ngo tuvuge ngo amen umbe ibintu bya ntangaje umuntu nyiri uwo muntu ngo araza akajya muremera moto ntwiki wabivuze sha amasoko impande zose ngo benuwo ngo nubwo yanyura mu gicucu cucu cyurupfu ngo ntatinyama ntabwoba gira naho amapfa yatera nta bwoba agira kukat ateye ahantu ndashimira Yesu ko tumuteyeho ndashaka kubwira ibintu bya ndashaka kubwira ibintu bya ntangaje reka mbabwire ibintu bya ntangaje muracyari ngo tuvuge ngo amen umbe ibintu bya ntangaje irembo ryera TV irembo ryera TV isohora munyepfa zabaya mwawe no bajyaga bavuga ngo bagiraga dirisha wajyaga bavuga ngo ngo bamunyepfa barimo kundatira bamunyepfa muri iminsi bakakuratira utuntu nyine agezeho ngo bamunyepfa barimo kundatira noneho abandi bakavuga ngo icyo gihe n'igisohora abera batashye munyepfa nawe azabagize gute yamwaye mukwiye guharanira gukiranuka bamunyepfa babanopfesha ntimute gukiranuka ngo mwishinge bamunyepfa kugira ngo byumvereka ngo wakagero isi nimira rwanya ikintu kitwa umukiranutsi kugera ku rwego ishaka kumumenagura kamera nkuko abandi bageze gute babaye ngumva ikintu cyane ryoheye isi ntago ari wowe ishaka nimusoma inkuru z'umugabo witwa Ahabu n'uwitwa Naboti umugabo witwa Ahabu yabwiye Naboti ngo Naboti urusari urwawe ruturanye n'urugo rwanjye none wowe Naboti ndashaka kumurusari urwawe narugira igihambo cy'imboga zanjye aramubwira ngo kandi Naboti nukenera urundi rusabibu ndaguha urwiza kuruturu ariko rugire gute urume umva ikintu cyankanze ko haba afite uruzabibu rutu rwa Naboti kuruta ubwiza arashakira iki ararushakira iki kumbi umukiranutsi ahantu aherereye arimo arashakishwa Ahabu arimo aramushakisha kandi Ahabu afite ibinepa afite ibisa neza kuruta ibyawe ngo Naboti aramubwira ngo abakiranutse ariko mukundi ijambo ry'Imana murakoze aramubwira ngo abakiranutse tubungabunga uruzabibu ntago naruguha yamubwiye ijambo riryoshye yaramubwiye ngo sinaguha gakondo biranagatsindwa sinaguha gakondo yabasa gukuruza abanjye ngo aramwinginga ngagira ku rwego mubwira ngo Naboti nimba ibyo byose ubyanze ndaguha ibiguzi ujye kwishakira ahandi karara munkurikire mu bintu abera bagomba kwirinda bagomba kugerageza bakabungabunga urusa bibu ngo arataha ntiyarya kubera umukiranutsi ngo haba arataha ntiyarya ngo ataha arakaye ngo yanga kurya ngahita naryama niko bibiliya ivuga ngo aryamye ariko mana abakiranutsi turi gushakishwa ariko ndashimira Yesu ko tutazaba hasi mugire gutya ibiganza duhereze Yesu icyubahiro umva ijambo ryaryoheye ngo Ezebeli atashye ngo aramubaza ariko Ahabu
niki cyatumye ubabara bene akakage n'inturiye ntunwe warakaye byagenze bite ngo aramubwira ati ntarabona uruzabibu rwa Naboti ntarabona uruzabibu rwe ngo ibintu by'igisirimba mbimumaremo ngo ibintu byo kuvuga mu ndimi bishire nawe bamukora kuba mukora kora nkuko abandi babakora kora ntaramubona ago narya ngo zabari ahita abwira aha batumva muri umwami rya uwe ngewe zeberi icyo kibazo ariko zabari ni danje ariko mvuga ati ngewe zeberi ibintu byana ni umwami ezeberi ahita mvuga ati ngewe icyo kibazo ndagikemura ngo aha bararya ngo arananywe zeberi amwemera ko azakirangiza umva ijambo rya ntangaje ngo Ezebeli aragenda ashakira Naboti abagabo bibigoryi ibi bintu byose ndi kubabwira ndashaka kuvuga ku mukiranutse umuki mwabivuze umuki ugombye kurwanira ubukiranutsi nubwo wapfa ariko ugapfura umuki ranutse ariko baroko mwakwihanganye ngabagabo babiri baragendanye ngabahungu babiri baragendanye ngo inzarira barya none ngo kubera inzara imaze kuba bawo igihe kinini ngo baza kubona imbwa babonye imbwa ngo umwabwe ndatira ni ikimasa ndatoya ni imbwa ndati ni ikimasa uwo muntu wanditse ako kantu yaravuze ngo inzara y'igihe kirekire yatumye abo bahungu barya imbwa bayita ikimasa iyo gukiranuka kwagushizemo urya imbwa uyita ubu muzi ibintu byabayeho buri wese asiga yakora icyaha ariko yabanje kugishakira izina kugira ngo icyaha cye kitafekta kitagira imbaraga kigomba agomba kugikora ariko kera agomba kubanza kushakisha ukuntu nkoresha inomvuga ntimundenganye akeza ku buryo no kugisobanura biri buze kugira gute koroha ariko ni mundeba hambabwire abakiranutsi batubanjirije barapfuye barwanira ubukira nuts ngo urasambana bayaguhe barayaguha ariko ruzabibura barugiye umuntu akugushe ngo nuka kwishyura inzu kwezi arayishyura ariko uruzabibura barugize gute rwagiye ikintu aho bakeneye araguha ibiguzi ibyo ushaka byose ahabu yagira gute yabiguha ariko uruzabibu akarubona ntabwo mubyumvise uzi ikintu cyantangaje muri aya magambo ntacyo satani atakora ngo ugwe ibi bintu urarikiye yabiguha ariko akakugusha ngo Naboti ngo abwira haba ngo nta rundi ruzabibu rwawe nshaka nta n'ibiguzi nshaka amubwira akajambo kakomeye uyu mupapa yakavuze akavuga ngo biragatsindwa ubundi bavuze ngo biragatsindwa babivuze ko ibyo binarama hano ntibibaho ntibyakunda ko naguha gakondo ngo uyu muhungu Ahabu na Yezebeli bica Naboti bamutera amabuye Naboti apfa rumu ari umukiranutsi umva rero ukuntu abakiranutsi batazaba hasi naryohewe banapfuye wanyumvise haleluya Naboti yapfuye ariko yapfuye ari umukiranutsi ngo Ahabu ngo ahita agenda ajya mu ruzabibu ngo akajya rutembera ngo akirimo kurutembera umukiranutsi yagiye ngo hahita haza umuhanuzi ngo asanga Ahabu aharimo gutembera mu ruzabibu ngo aramubwira ngo Ahabu urishe uranazunguye aramubwira ngo ntago ari kera ntibitinda ahimbwa zarigatiye amaraso ya Naboti niho zizarigatira ayawe ndashaka kubabaza urumva Ahabu yarazi ko ibyo abakiranutsi byarangiye ariko kumbi niyo batagihari ubuzima bw'abakiranutsi nyirabwo arabukurikirana ubusa muranyumvise
wowe kiranuka nubwo wapfa utabibonye imana izakurikirana abana bawe imana izakurikirana umuryango wawe imana izakurikirana abakira n'isi muyihereze icyubahiro imana imana ikurikirana abakiranutse mbasabye akantu mwakama hobera uwo muntu mugira ngo imana ikurikirana abakiranutse imana ikurikirana abakiranutse makumyabiri makumyabiri na kane ntugire izindi password ushaka ufungura genda ubwire imana ngo mpa gukiranuka ntabwo nzaba hasi nzaba hejuru noneho twasomye ijambo rivuga ngo umukiranutsi ngo azashisha nk'umukindo mwandebye hasi umukindo ugira umuzi umwe burya umukindo ntabwo ugira imizi itambika ntugira imizi myinshi ugira umuzi umwe kandi umuzi w'umukindo umanuka ujya hasi buriya nubwo hava izuba rimeze riti umukindo ntujya wuma kubera iki ushakishiriza amazi kure mwadufise noneho urumva ibindi biti bituma umwanya bigira imizi myinshi bishakisha ku mpande hafi aho bivoma hafi aho ntabwo bikunda ibintu bibisteresa bishakishiriza amazi hafi aho umukindo wo rero nihashake be hari urutare ruzawumena rujya gushaka amazi hasi ahantu amazi aturuka impamvu abakiranutsi bazashisha bacometse muri kristo bacometse ku mana ishoboye byose ntabwo bashobora kuma inzara iteye ahantu bacometse ni muri kristo ntabwo bakuma nubwo wamuvugaho amagambo ateye ate nubwo wamusebya nubwo wamuharabika yashoye umuzi ahantu hafatika tuyihereze icyubahiro abakiranutsi bazashisha nk'umukindo bazashisha nk'umukindo reka mbabwire uba warumye ni uko uteye ahantu hazima urebye intambara wahuye nazo uba warumye ariko washoye umuzi umva ukuntu umwanditsi yanditse yaravuze ngo abari muri kristo yesu haleluya hateka bazakirwaho aba bantu ni abantu bamushoyemo umuzi nubwo basonza baraburara ariko bakararana agakiza nubwo wabanga urabanga ariko bashoye ahantu nubwo imiryango yabata barigendera ariko bashoye ahantu nubwo bapfakara bapfakara yego ariko bashoye ahantu nubwo abanyunzi babamerera nabi bagubwa nabi ariko bashoye ahantu twahantu twashoye umuzi ntihuma ntiharumba ntihabura amazi ni muri kristo yesu tumuhereze icyubahiro data wa twese ubu ukuntu umuntu mwanditse yanditse yaravuze ngo bene abo bagenda bagwiza mwabyumvise bene abo bene abo ariko ma aba bantu bashoye umuzaho aba bantu bashoye imizi kuri kristo bagenda kandi natangaye buryo umuntu agenda ahura n'ibintu bibi ariko nubwo yahura n'ibintu bibi ahantu yashoye hatuma agenda agwiza imbaraga niyo mpamvu mu kumuririmba mukavuga ngo ngizo ngorane uhura nazo nibwo buhamya bwawe bw'ejo reba umuntu uvuze ngo ni ingorane ngo ni ubuhamya ni uko agenda agwiza imbaraga bagenda bagwiza imbaraga noneho uwo mukiranutsi ku muteguro wanjye nanditse ngo ashobora no gupfa ariko gakondo akayima habo akayima ahabu rero ngo baramubwira ati ahabu urije urazunguye wagize ngo iby'umukiranutsi byarangiye ariko ntibyarangiye ahabu we ntabwo byarangiye amaraso y'umukiranutsi arimo arakomanga akari inzira karengane none rero imana ivuze ko umukiranutsi igiye kumuhorera aho imbwa zari gatiya ye niho zigiye kuri gatira ayawe ahabu
twibutse ko nta gihugu yari afite kigiye kumutera ariko Imana ikurikirana umukiranutsi mugendaho haleluya haleluya umukiranutsi ngo niyo yanyura mu gikombe cyitwa back oh nyiri uwo muntu ngo araza akajya muremera mu tuntu twiki wabivuze sha amasoko impande zose ngo bene uwo ngo nubwo yanyura mu gicucucucu cy'urupfu ngo ntatinyama ntabwoba agira naho amapfa yatera ntabwoba agira kuko ateye ahantu ndashimira Yesu ko tumuteyeho ndashaka kubwira ibintu bya ndashaka kubwira ibintu bya ntangaje reka mbabwire ibintu bya ntangaje muracyari ngo tuvuge ngo amen umva ibintu bya ntangaje ngo umukiranutsi ngo ahantu ari hose gukiranuka birabangama umukiranutsi aherereye hose arabangama umukiranutsi yabangamiye Ahabu umukiranutsi yahangamiye Ahabu umukiranutsi arabangama iyo ariko ntabure abangamira bose bakiranutsi bagira ukuntu babangama kubera ko gukiranuka ubwako birabangama niho Pawulo yavuze ngo ibyarinda mu yanjye nabihinduye igihombo kugira ngo ndebe ko naronka Kristo iyo wamaze kumuronka rero akakuzura ubangamira abataramugira ubuse muranyumvise aka kabiri kantangaje gukiranuka biradindiza gukiranuka biradindiza gukiranuka biradindiza uzasanga abantu bazi kwirwanaho munacururize ku miti abona amakiriya benshi binaze vuba mukiranutse avuga ati Imana ubame abumpa nabo nikundira utwiza turimo amahoro umukobwa akabura umugabo abandi bakisiga amavuta bakababona bakamusaba kuryamana nawe ngo barebe ko bamutwara akanga bagashaka abandi warahavuga ati genda umukirisitu nzahora ntago nakwiyandarika ndi umukirisitu gukiranuka biradindiza abandi bakiba bagakira we ntiyibi hari umugabo umwegeze kubona akazi ahantu ntabwo ndi buhavuge kubera ko ibintu bizarebwa n'abantu benshi noneho ahantu yari ajyanye imodoka mu kazi yamena ituri imwe y'amabuye bakamwandikira imodoka ebyiri noneho wari wamuhaye akazi bamuhembye mu cyumweru asanga bamuhembeye imodoka zigera nko muri eshanu cyangwa umunani atamennye abazo bamuhemba agati se ko mumpaye menshi yari mwene wabo wamuhaye akazi aramwateta atukuzanye bya bindi byanyu aramubwira ati hano imodoka imwe n'ebyiri ndashaka kuzajya kurangiza aka kazi ufite hoho uzajya tuzajya kuva hadufite hoho umugabo arabireba kubera gukiranuka bidindiza avanamo imodoka ye asubira kujya gushaka ibiraka hanze yanga ko yandikirwa imodoka ebyiri yatuye imwe arekura akazi abaradindiye ngo ni ukubera ari umukira gukiranuka biradindiza ariko naryohewe Torero, haleluya! Ubwo mvuze kudindira mugira ngo tuzasigingira. Ndabamenyesha ko rwose hari ibintu tutazabona, hari ibintu tutazabona nonaha gukiranuka kutazatuma tubona. Pe! Mbakurinzira ku murima, nimba gukiranuka kukurimo, nimba wumvira umukiranutsi, hari ibintu utari bubone nonaha ariko birahari. Nubwo utari bubone nonaha ariko bigize gute birahari. Dufite abakobwa barinze basaza badashatse batanabyaye kandi abatenda ntibabuze babiretse kubera gukira biradindiza reka mbabwire umuntu wadindiye umuhungu witwa Yosefu yadindijwe no gukiranuka ibi bintu mwitwigira umuhungu witwa Yosefu muka Potifari yamwemereye ibintu bitanu bikomeye umva ikintu cya mbere yamwemereye
murabyuka ko Yosefu bamugurishije akagenda arimba arimbata nimbarimbata nimbari sinzi gucya cyo ari umugurano gutyo byo noneho ngo agira umugisha mu kapoti farara mutwara amutwaye ngo amujyaniwe agira umugisha kwa kundi mwabyigishwe no kumwe mwabisomye noneho ngo atangira kumwifuza ngo Yosefu akajya avuga ati gende umukiranutsi ntago naryamana nawe reka mbabaze ariko ndababaza mu kinyabupfura umuntu abantu baraha mukapdeba mukapotifari reba urwego rwa mukapotifari ubundi urwego rwa mukapotifari so rwa Yosefu uziko Yosefu kubera ukuntu yari yaraje n'umwene gihugu w'umukobwa waho ataramwemerewe none yifujwe n'umugore umwami ngo Yosefu akajya bati kwacina ndo mukiranutse ariko mana gukiranuka kuradindiza amwemerera ibintu bitanu byankanze ngo yaramubwiye ngo niwemera tukaryamana ndaguha identite urahabwa ubwene gihugu nta kintu ki mu bintu bigora nationality ntago mukeneye ubwene gihugu bwa Canada ubu hano hagize umuntu bakubita ubwene gihugu bwa Canada kuwa gatanu yatuzengereza yajya avuga ati haleluya haleluya tinayibonye batinkize tinayibonye murabukeneye Yosefu yarabuhawe kandi abuhabwa ari umunyagano arabwanga kubera gukiranuka amwemerera ikintu cya kabiri aramubwira ngo Yosefu niwemera ko turyamana kabona biranamwegereye cyane umva ikintu cyantangaje ibintu by'abakiranutse ntibibegereye nkuko babishaka ngo babimeze nk'abakuri niyo babibona babona biri kuri ariko ibintu bya mukapotifa tuba tubikoza imitwe y'iki y'intoki umukobwa bikubita ku munzani mbashize ku munzani asanga ibintu imana yamwemereye nubwo bitagaragara ariko biraremereye kuruta ibya mukapa tifari nubwo ibya mukapa tifari bigaragara ariko ntibiremereye wankobereye umuntu ukamubwira ngo iby'imana biraremereye ibintu byo mu gukiranuka ibintu byo mu gukiranuka ibintu bituruka mu gukiranuka biraremereye umugabo uvuye mu gukiranuka araremereye umugore uvuye mu gukiranuka araremereye abana bavuye mu gukiranuka bararemereye twavanye mu gukiranuka kaba karemereye mwese ndabahanuriye imana ibampera ibintu bivuye mu gukiranuka mubyakire mu izina rya Yesu
kubanza kudepansa ngo bagire oya depansa bimutwara umwanya bimutwara iteka ibintu nyoteri kureba ko ntabandi baturutse imbere ibyo ntabwo yabibonera umuhungu witwa Mordekayi ngo yari umukiranutse yari umuke ariko ngakicara umukingura akavuga ati injira barakaza ariko ngo yararaho urumva kuko buri urarako ngaho nurarakwanuza bose imvura igwe bagira gute baranyagira kwirembo nta nzi haba yabo ni uzuye gukiranuka wasomye ijambo rivuga ngo nta yindi mana nzakorera nta yindi mana nzarambura amaboko umukiranutsi arabangama aba Abananiye dore nzaba ndeba uzarinda utagangara umwana ntazumva shaka ukuntu ufata akagakobwa kawe murankurikiye ukigishe gukiranuka ko munyihoreye haleluya ukabwira inyungu z'abakira nutse ubundi ukabwira utijya mwese genda warara utarara birakureba nakwigishije gukira ajye muri Canada afite gukirano nese muri Canada uzatukana karibuze kubona Bruce nzute ko ibitutsi byawe bitazarangira azagusiga aba bahungu murabona turi babashe bize gusokoza ikintu bakagira icyanwa kingana gutya akakigira ari umuririmbyi urabona turi babashe mucomeka muri Yesu mwigisha uko biyogoshesha ngo uruti mwana wanjye ubigabanije wenda ugasigara na duke ntacyo byabitwaye nabyumva uzabugize umugisha natabyumva umuteze Yesu abari muri Yesu barashinganye na
ahibyo byo kwirwa mutukana mukanu ya maso ngurana niye nguzabona ngwelele ibyo birabareba abana bavuye muri Yesu Yesu azabakuriki rana kanivugire kuri Mordekai kugira ngo dusenge n'iminota ndabona irangiye barimo nawe yangerageje ntiyayimbwiye ariko ndaje nsoze ngo Mordekai ngo kwicara ariko ngo Hamani ngo Hamani ntamurame ngo munsi umwe rero ngo Hamani aragenda mwumva ukuntu abakiranutsi twagowe ngo Hamani atashye ngo ageze iwe nyemere mbe nicaye hagatoya mbivuge mbere ku rugero ngo yicaye iwe ngo ari kumwe n'umugore we Zereshi Zereshi ni hatari arenda kumera nkaho nditwavuze hepfo Zereshi ntago nigeze nsoma ariko Zereshi yakaba yafitanye isano na Yezebeli kuko bakabaye bafite nka mama wabo ntago ndamenya ngo nsome menye ibisekuru bya Zereshi menye nibya Yezebeli ariko ubunda abantu aba bagore nge naroye nsanga mama wabo yakabaye aroma ngo Zereshi ngo nuzera tashye Hamani ngo aragenda ngabwira ngo umugore wa Zereshi ngabwira ngo nabantu bari mu rugo nkuku ngo arabwira ati giyewe Hamani nabyaye abana benshi nitwabisomye kandi umwami agenda nkuzo uko bwije nuko buke umva ijambo rya ntangaje ngo yandurishye yatumye ndutabaja nabaga rako ngarabwira ati kandi cyagatatu n'umwami kaze Esiteri ndamwifitiye nta wundi muntu ajya atumira mu nkera uretse jyewe n'umwami ahita nabiryaho aravuga ati nikimenyimenye iri joro uyu munsi yongeye ntumaho mfite invitation kandi yambwiye ko ngomba kuzana n'umwami ati meze neza mu bukungu mu mubiri ubuzima bwanjye nta kibazo atariko nubwo mwumva mfite ibyo bintu byose ari umukiranutsi mbangamiye ariko abakiranutsi murabangama we ngaramubwira ngo hari umuyuda witwa Mordekayi uba ku irembo arambangamiye musoma amahano mwitonze ngo iyo minezero yose mfite iyo mubonye ihita igira gute irangira numva ntacyo bimariye nkimubona ngo Zereshi ahita azamura urutoki aramubwira ati mwami umuntu umwami wungirije umwami aramaza ngo nicyo kibazo cyonyine ufite umwami arakwemera kweri abantu bose barakwemera burya none ikibazo ufite ni icy'umuyuda Mordekayi niwe uguteye ubwoba waramubwira ati igitekerezo kizemeze nonaha Zereshi ni danje genda ushake igiti cya mikono 50 gukiranuka burya n'imibereho n'ubucuruzi bwunguka budahomba harimo ibyo kurya ndetse n'ibyo kwambara bene data nimuze dukiranuke noneho ngo Hamani arazinduka ariko muzasome Esiteri 6 uhere ku murongo wa mbere ngo iryo joro Hamani yazindutse umwami ngo yaraye adasinziri kubera kira duhereza Yesu icyubahiro kwa Hamani baraye bareba bibaza ukuntu ha Mordekayi bamugira ariko umwami nawe baragenda abuza tarareba byamye biranga bibigira gute Esiteri 3 niyo muzasanga iryo joro umwami aburi bitotsi ngo ategeka ko igitabo cy'ubucura bwenge ngo bagisomere umwami nta n'ikintu bamwituye bati ntacyo yahawe ngo umwami buba urakeye ijoro riba rirakeye ngo ahita ninde waje ninde uri mu gipangu ubundi mu bantu bakora ahangaha wahageze mbere ninde akira hanyuma ndaka kubwira tugahita dusenga ntabwo umukiranutsi karande zizamwataka ibi bintu mwirwo mufite ubwoba ngo ziratwishe ngo byaba byohereje ngo nibyo abo wa papa
ubivuke pfiriya ngo kwa sogokuru wa sogokuru ngo kwa mama wa mama akareka ibi ntago bireba hakiranutse gira hino umuntu muremuru uraha nindi arasohotse umuntu muremure ngo arasohotse ngwino ntacyo twakoranye nta kibazo urasumburiyeho gato uyu ni umukiranutse umuki wamaye papa wamaye ko kanu ako ngako ako kanuka bashyiraho mikoro kariya kanuka kanuzo yiranjusha gukuntu kazinga ku buryo gahagarara cyangwa ntago kemera ko imana igwe umugisha uyu ni umukiranutse noneho hani nyuma kara kanu bari kunkorera ni karandi karandi kamibi ngo bifata abana ngo bifata umugore ngo bijwigi uyu ni umukiranutse uyu noneho karandi nazo zirahagana inyuma noneho iyo ukiranuka wuzuye gukiranuka nubwo bakohereza imbaraga zingana gute nubwo wazana ibintu byinshi hari ukuntu dayimoni aza akahengereza akavuga ati ariko buriya araza akuba ku rukuta uruki rurerure mubivuze mwahabwa umugisha rurerure muvuge ngo rurerure ku buryo satani uko zizajya zibona uhise nawe ugatambuka reba ukuntu uyu muntu aresheje ubusanzwe yareshaga atya ariko gukiranuka gutumye karande zitazongera kumubonana n'abana be n'umugore we ndaguhanuriye hari igikuta kirekire kigiye kubakwa ku buzima bw'abakiranutse ku buryo karande zitazakwegera ku buryo imbaraga za dayimoni zitazakwegera ababyizeye muvuge cyane ngo amen noneho uzasanga uyu mugabo w'umukiranutse yibereye ahantu mu miryango hari abantu bagwa ibicuri ariko iwe ntawakigwa uzasanga hari abantu basinda ariko batazigera sinda nubwo warara nubwo warara ucuragura nubwo warara ugenda iyo karande Kristo yarangije kuyica abakiranutse ntacyo karande zizaba twara Imana iguha umugisha akandi kanya mugomba kumenya abakiranutse ibanyuranyiriza ibihe ibanyuranyiriza reka nawe nkukoreshe nk'umuntu ushoboye kwihuta ninza nawe uraza kandi tubisikane twihuta ntugende gake hari igihe dayimoni agira ati kaba tugiye kohereza ibintu ku mukiranutse nohereza ibitero nohereza amahembe nohereza ibitega nohereza inzara bigende bimukubite gukiranuka gushire dayimoni akabyohereza aza gukiranuka gukacira hariya nawe ukanyuraha ni ukuvuga ntabwo imana yatuma uhura na byo ayo mashini y'imbaraga ya yesu muyongere ntacyo bitwaye dayimoni akavuga ati ubwo amahembe atamufashe mwoherezeyo ibitega dayimoni akavuga ati mubyohereze bakabyohereza ku bana aho bari muri doro gukiranuka kukabinyuza hariya nawe ukanyura abakiranutse ubuzima bw'abakiranutse bahora babisikana umwaka utangiye bisikana nabyo muzi abakiranutsi bararya bakanywa ntabwo nzi ukuntu ibigenza akabisikanya ntacyo bizagutwara uzabisikana nabyo ntabwo bizakugiraho ububasha twebwe tubisikana nabyo uyu mwaka uzabisikana izi mpanuka uzabisikana
nazo aya magambo uzabisikana nayo kumwara no guseba kwari kukurindiriye uzabisikana nabyo hobera abantu nkababiri babwira ngo nzabisikana nabyo kuko gukiranuka kuzanki kuzampepesha gukiranuka kuzatuma mbisikana nabyo nimuhaguruke dusenge tubwire Yesu aduhe gukiranuka Icyaro rero se inge kiriza ne kumenya byo nigishwa Ninde muntu uri muri litera gusenga reka twemere a siye asenge abwira imana ngaba abantu tsindire imbaraga z'abadayi senga mu biganza byombi banza byombi uwo muntu ugiye kumusengera ubwire Yesu ngo uzamushoboze tubisabe musengere nawe gusengere urafata nk'iminota nk'ibiri yo kumusengera nawe gusengera ndaza kwakira umwigisha kuri tariki ya 19 z'ukwa mbere kuzageza kuri 30 z'ukwa 12 azabirwanire kandi azabe